tuti bakunze ba misita joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu noneho ibintu byaje gukazwa umurego aho umutwe wa emu venti turi watangiye kumererana bene mu gihe ibingibi bikomeje kugenda bisakazwa hirya no hino ndetse mu gihe bikomeje kugenda bivugwa ko byanze bikunze emu makumyabiri na gatatu ishobora kuzasubiza uduce twose yari yaragiye ifata ndetse mu gihe ibikoresho biri kugenda biba gakeya mu gace ka nyiragondo ngo ndetse na za aho bitangiye kugenda bivuga ko byanze bikunze ngo ikintu cyaga kiri kubitera ari uko perezida giseke ry'iciromba akomeje kugenda azana abasirikare benshi cyane ndetse n'ingabo nyinshi cyane zimwe na zimwe zitandukanye ndetse bikavuga ko byanze bikunze ngo emu makumyabiri na gatatu iri mu buyobe bukomeye cyane wakwibaza impamvu yari yaragiye ifata uduce twinshi cyane ariko kuri izi saha ikaba igiye kudusubiza ni mu gihe noneho na yaje kwiga ubundi bwenge ubwo yaje kujya mu gace ka mushaki asigaye ubundi bakavumbura icyobo cy'abasirikare ba faridese bajyaga ku rugamba barangiza bakihishamo ndetse n'ibikoresho byabo akaba ari naho ibyinshi biza kubikwa gusa aha hantu haje kuba intambara ikomeye cyane ari nabwo baje kubakubitira ka sizeru ndetse emu nayo ikaza kwihorera mu buryo bwihuse ni mu gihe emu makumyabiri na gatatu yakomeje kugenda itangaza amakuru hirya no hino ikanavuga ko ubu igomba kuzagira icyo ihinduraho mu migwanire gusa ibi ngibi biri kugenda bihinduka ndetse you aho emu makumyabiri na gatatu ihagaze nabi ni uko ubungubu kuri izi saha ibintu bivugwa ko ubu igiye guhindura amasezerano cyangwa se igasinyura amasezerano mu basirikare bari basanzwe bakorera emu venti turuwa ariko nyuma abaza kurwana nabi ni mu gihe perezida giseke di gutya ari gukomeza ye agenda yumva inkuru nziza y'ukuntu yaba yatsinze ahasigaye ubundi hakaza kuba ngombwa ko bahindura izindi e Abakunzi ba Mr joyi nda ntababwiye ko amakuru yose tuzajya tuyabagezaho gatanu kuri gatanu nkubwe nta kindi musabwa usibye gukora sabonet cyangwa se sabusikore burayike sheya komenti utibagiwe gukanda kuri ka kazogera ntimenye umusambariyane utarasama mu cyaha ndetse tukaba tuzajya duhorana agacanu kwa canu reka mukuru yacu tuyakomereze kuri uyu mutwe ukomeje kugenda ubaho nabi ndetse uri kugenda uhura n'ibibazo bimwe na bimwe bitandukanye ndetse aho uri kuvuga ko noneho waba ukeneye ubufasha uwabasha kugirira neza uyu mutwe akaba yawugirira neza bitewe n'uko igisirikare cya faride se noneho cyaje kwigarura kikaza kuba kiri mu myitozo myinshi cyane ni mu gihe perezida Gisekedi yaramaze urugendo rwinshi cyane ndetse yaramaze mu nama y'ubuvugabutumwa ndetse n'ukuntu igihugu cye cyazamo umutekano ndetse na na politiki z'ukuntu zahinduka asigaye akabasha kuba yagira icyo ahinduranya mu gihe rero perezida gisigaye yakomeje kugenda atangaza hirya no hino avuga ko uyu mutwe wa emu venti turuwa agomba kuzawukubita kasizere uko bizagenda kose ko atazigira atuza bitewe n'uko uyu mutwe umujaga ni mu gihe ibingibi yakomeje kugenda bipanga avuga ko nubwo yanava ku perezida ko yakomeza agahangana nabo ariko ibi byose akaba ari ibintu bataje kwemeranwa mu ikipe ngari y'ubuyobozi busanzwe bukurana na perezida giseke di cirombo ibingibi rero bikomeje kugenda bisakara hirya no hino ndetse bikanavugwa ko noneho ubu ngubu bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarushya nzamba bakunzi ba Mr joy nk'uko twavuze ko rero tuzajya tubiyogerezaho ku gihe ndetse mukabasha no kubyakira bitewe n'uko akenshi duhorana n'uko nababwiye ko munadushakamwa dusanga ku mbuga nkoranyambaga izo arizo zose yaba fesibuke twita insitagaramu ndetse utibagiwe na WhatsApp nuko utabasha kutubura wadusanga ahangaha hose bakunzi ba Mr joye nda nababwiye ko buri kimwe cyose muzajya mukenera ko muzajya mukibonera ku gihe ndetse mukabasha no kuba cyababyarira umusaruro ngewe nababwiye ko ubu ngubu ukoresha isaha nuko ibintu biri kugenda bigaragara muri iki gihugu ari kuboneka kutumvikana ndetse n'uburiganya bwinshi cyane aho emu nubwo iri gutsindwa yahoze igwanirira abaturage ndetse no izi isaha bakaba barimo babakunda ndetse bakaba batanahura n'ikibazo runaka ndetse bavuze ko nibi byanze bikunze ngo bagomba kuzafasha uyu mutwe ndetse bakabasha kuzana umutekano mu gihugu cya kongo ni mu gihe ibingi bikomeje kugenda bitangazwa hirya no hino ndetse bakavuga ko emu ubukuri izi isaha bikomeje gucya ifite gutsindwa ndetse ikaba va ubutaka bwa kongo nanone bakibaza ati tura se turamutse tuvuye kuri ubutaka ese abaturage bacu cyangwa se abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda nibaba babayeho nabi cyangwa se nibabakorera ibyamfurambini mu gihe kandi mu minsi ri imbere banafataga n'abana bakiri batoya bakabasambanya ku ngufu ndetse bikaza kuvuga ko noneho ibintu bimaze guhindura indi inzira ndetse cyangwa se n'andi mateka akomeye bakunzi ba mr joy joind njye nababwiye yuko amakuru yose ayariyo yose tuzakorana ndetse yaba ari ayizewe cyangwa se atizewe n'uko muzajya mubasha kusobanukirwa ayize bitewe n'uko iyi sheni isanzwe igezaho amakuru meza cyane ndetse aturutse kuri M23 n'igisirikare cya aho aho ngubu bafite kuza girana ibiganiro ni mu gihe sorutani makenga yakomeje kwifuza cyangwa se gusaba imbabazi perezida gisekedi ko ibi bintu biri gukorerwa mu baturage ngoko bitagagombye kuba bikwiye cyangwa se bagire icyo bakora ni mu gihe ibingibi bikomeje kugenda bitangazwa hirya no hino aho mvetiturwa iri kuvuga ndetse ikaniyambaza amahanga yose ko nta kintu igisirikare cya faridesi se ubutegetsi bwa perezida Gisekedi ko nta kintu ubwigeze butanga ahubwo bwabashije kuba bwazana ubukene budasanzwe majoro wiri ngoma ndetse n'ikipe ngari yaba abagabo basanzwe bakorera muri emu venti tuwa nuko bavuze ko byanze bikunze nubwo bitarashyirwa mu ngamba cyangwa se bishyirwe muri gahunda nuko bagomba kuzagira icyo bageraho kimwe nk'uko nubwo emu tuwa iri gukubitwa cyangwa se ikanatsindwa ko byaba ari iminsi mikeya asigaye ubundi iyindi minsi bikaba byagenda neza ni mu gihe rero ibingibi bikomeje kugenda bisakara imahanga cyangwa se n'isi yose ikaba iri kugenda ibimenya ariko nigire icyo ibivugaho ni mu gihe nyuma y'ibi byose em makumyabiri na gatatu iri kuvuga ko habayeho gukoresha ikimenyane kidasanzwe ari nayo mpamvu kuri izi saha bikomeje kuba agaterera nzamba reka mbashe kuba mo mbashe kuba nabashimira kuba dukora ibiganiro ndetse mukabikurikirana gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko akenshi duhari ku bwanyu y'uko mudahari nta kintu twakora tubashe kwigezaho ndetse aho ubu emu makumyabiri na gatatu nayo ngo igiye kwiga izindishije asigaye bakarwana n'iki igihugu reka mukuru yatatu tuyasoreze hano yari remisitari